rugo kuko barambwira ati: "Rero funga amaso." Ndayafunga. Maze kuyafunga, mu gikari batari ko uwo muntu ufunze ayo mazi, urabona twese tutaravoma, ubwo urumva biri bugende gute? Ndavuga nterega nta muntu uyafunze, ahubwo yagiye. Bati: "Yagiye ryari se?" Nagiye nona. Ati: "Ntihagira umwana umukurikira, atwaye telefone ya mukecuru." Umva, twari aho turi bane, tumukurikira turi batatu, ariko wagira ngo ntidusa. Uwo muntu ni igikara, wagira ngo nta nubwo tuvukana. Uwo mukurikira muri batatu. Ubwo none ejo bundi sinzi ukuntu, ariko ngo amafege ngira ngo nicyo kibazo, kuko ejo bundi yaravuze ati: "Kugira ngo nyaveho, reka njye kwihana mu rusengero, hanyuma nyaveho." Agiye ku rusengero, yatangajwe n'uko ahubwo mu rusengero burya ngo bagenda mu masigara bagiye mu ijuru, ngo yasanze bari no kubyigamba ngo: "Tugiye iwacu mu ijuru, muze mwisigara." Bagendera mu Mwisigara. Mu minsi ishize Merisi yampaye ipasi y'umukobwa tutaziranye. Numva yari yarebye mu ba Gen-Z, asanga ari njye udafite girlfriend. Amapasi y'umukobwa tutaziranye, turaganira, bigera aho ansaba amafoto, ndayamuha, nanjye musabayo. Numva arongera arayansabye ngo: "Ese kutayampa?" Nawe ati: "Ariko nayaguhaye." Ngo nari nagize ngo ni emoji. Ariko Imana ishimwe, naje kumubona. Urewe yarambwiye biriya bintu byo mu maporomosiyo ngo ugura bakagukubira kabiri, nasanze no mu Mana bibamo. Nawe ngo yajyaga asenga ngo Imana izamuhe umusore uciye bugufi, Imana imukubira kabiri, ni umusore mugufi uciye bugufi. There we go. Avuze ibintu bya poromosiyo, ndibuka hari umuyoboro umwe w'itumanaho hano mu Rwanda, ntabwo ndi buvuge, bagira pack ngo yitwa ubuntu pack, ariko igura 300. Kare ndimo ndaza, numvise muri wo muramamaza igitaramo cya Vestina na Dorcas. Bariya bana nkunda indirimbo zabo. Hari indirimbo yabo imwe ubundi nari ndimo numva barimo bararirimba ngo: "Ibitsita z'ibihumbi byuzuye inzira yanjye." Ariko ko mu Rwanda dukora umuganda buri wa gatandatu wa nyuma w'ukwezi, hakaba hari n'abantu bakubura imihanda bashinzwe bishyurwa, ibyo bitsitaza ibihumbi bari babibonye mu wuhe muhanda ubwo ngubwo? Ni ya mikuku yo mu kirere. Reka dushimire cyane Gen-Z, cyane cyane mwakoze, team yabonetse hano n'abandi bose batabashe kuza, nabo twizeye yuko hari igihe tuzagera tukazajya dukomeza tubakira. Merci, wakoze cyane kwitabira ubutumire, kudufasha kubona aba jeune. Dushimire cyane Arsene, dushimire cyane Liliane, mwafashe umwanya mugaturuka kure kubera gukunda Kiss FM, mukaza kubana natwe mu kiganiro imbona nkubone. Reka dushimire cyane Jade na team yose. Umva, niyo tuvuga the team whole team yose, kabisa. abadukoreye imisatsi, inzara, umva bose bose bose, team yose. Hanyuma kandi dushimire na K-Line yadufashije. Burya iyo abantu twasohotse twagera ahantu hagutse gutya, hari ubufasha tuba dukeneye. Ni K-Line Dushimire nawe ni cyane uwa sound. Mugisha. Mugisha, Hari yeah. abantu baba bakoze akazi kenshi cyane kandi.